Imana. Hari umuntu usanga umunsi yubaha Imana, ejo ugasanga yarataniye kandi agatanishwa n'ibintu by'ibinyoma abantu bitiriye ibindi. Ndakubwiza ukuri, ijambo ry'Imana ukuri. Nukundi ijambo ry'Imana ukareka mu mutima wawe, ntuzayoba, ntuzavangirwa, ntuzapfapfana. Isi ntizagufata ahubwo uzagenda hejuru. Dukeneye kugenda hejuru y'imyuga ikorera mu isi. Vuga ngo amina. Ijambo ry'Imana niko kuri. Haleluya. Imigani 13:13. Imigani cya 13:13 avuga ngo uhinyura ijambo abayizana kurimbuka. Uhinyura ijambo ry'Imana. Uwo waburi wese ukabuhinyura ijambo ry'Imana, uri mu nzira yo kurimbuka. Kubera iki se? Ijambo ry'Imana niryo rikubwira inzira y'ukuri. Niryo rikwereka ibitari byiza ukabireka ukayoboka Imana. Iyo rero upinga uhinyura urwanya ijambo ry'Imana, uzasoza urimbutse. Hano mu isi izajya kurangira nta muntu azumva ijambo ry'Imana. Kurica ahantu hatandukanye. Ikimana ishaka ni ngo abantu bumve ijambo ry'Imana baryizere, bahindura ibyizimo ubuzima bwabo, biringira Imana, bizera Imana. Rero ngo uhinyura ijambo ry'Imana abayizana kurimbuka. Umuntu wese uzarimbuka, umuntu wese uzagiye no azaba yarabanje gupinga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ntikwiye guhinyurwa, ntikwiye gupingwa, ntikwiye kurwanywa, ahubwo rikwiye kwemerwa. Hari abafarisayo baryangaga ko hari imigenzo ryababuzaga. Ntupinga ijambo ry'Imana, nturirwanye. Haleluya. Ntugahinyura ijambo, ntugapinga ijambo, ntugasuzugura ijambo ry'Imana. Musubiremo, ntugahinyura ijambo, ntugapinga ijambo, ntugasuzugura ijambo ry'Imana, utizanira kurimbuka. Shalom, ndabashuhuje mwese aho muri mu izina rya Yesu, mugubwe neza. This is Rwayitare Show. Ndongera kwakiriye abari mu Rwanda, muri Afrika, mu Burayi, muri Aziya, mu bice byose by'isi, muri za Amerika, ahantu hose hatandukanye. Mu nkurikira mukunda kutwandikira mutubwira ibyo dukora uko mubyakira. Iyo ndagusabye utarakora subscribe ikore, ikorwa rimwe gusa, no kwiyabonesha no kwiyandikisha kuri Rwayitare Show, hanyuma ukajya wakira ibyo tushyizeho byose. Hano tubagezaho ijambo ry'Imana, ijambo ry'ubuhanuzi, inyigisho z'ijambo ry'Imana, ubuhamya butandukanye, kugira ngo twubake ubuzima bw'umuntu abashe kubaho yiringiye kandi yizeye Imana. Rero ndabakiriye aho muri hose, mbazaniye ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niko kuri. Yohana 17:17. Yesu yarasenze aravuga ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Yohana 17:17. Ijambo ry'Imana bavandimwe niko kuri. Iwanyu hari ibyo mwita ukuri, aho ukora hari ibyo wita ukuri, domaine yawe hari ibyo wita ukuri, science hari ibyo wita ukuri, politique hari ibyo wita ukuri, philosophy hari ibyo wita ukuri, ariko ukuri ni ijambo ry'Imana. Yohana 17:17. Yesu yasengaga asengera abamwizeye ndetse n'abazamwizera. Asenga Imana, abwira Imana Data ngo Imana ibereshe ukuri. Avuga ngo ukuri ni ijambo ryawe. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Yesu arahamya ko ijambo ry'Imana ari ukuri. Muvandimwe unkurikiye kandi ukunda kunkurikira cyangwa se unkurikiye ubwa mbere, aha tubagezaho ijambo ry'Imana ry'ukuri. Ijambo ry'Imana niko kuri. Rekeraho kujijwa, rekeraho kwitiranya iby'ukuri n'ibitari ukuri. Ijambo ry'Imana niryo kuri. Cyane cyane ku bantu twizera Imana, ku bantu twemera Imana, twemera ko ijambo ry'Imana ni impumeko y'Imana, niyo mvugo nkuru y'Imana. Ijambo ry'Imana niko kuri. Yohana 17:17. Ijambo ry'Imana riratweza, ijambo ry'Imana riraduhumuriza, ijambo ry'Imana riradutunganya, ijambo ry'Imana riduha ubuzima, ijambo ry'Imana riduha icyerekezo, ijambo ry'Imana riraducyaha, ijambo ry'Imana riradukiza, ijambo ry'Imana riratubohora, ijambo ry'Imana ritwereka icyo gukora, ijambo ry'Imana ni nk'indorerwamo twireberamo, ijambo ry'Imana riture mu mutima, ijambo ry'Imana ritubwira ubwiza bw'Imana, ijambo ry'Imana riduhishurira imigambi myiza Imana idufitiye, ijambo ry'Imana ikaduhishurira imigambi mibisha y'umwanzi Satani. Ijambo ry'Imana ni ikintu gikomeye, niko kuri. Haleluya. Ibyitwa ukuri ni byinshi kuri ino si. Ibyitwa ukuri mu isi ni byinshi, ariko ugomba kumenya ko ijambo ry'Imana niko kuri nyakuri. Ibyitwa ukuri ni byinshi, ariko ukuri ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Abantu hari ibyo bita ukuri, science hari ibyo yita ukuri, politique hari ibyo yita ukuri, imico y'abantu, imico y'abantu hari ibyo yita ukuri, imikorere y'abantu ibyo yita ukuri, udutsiko tw'abantu ibyo twita ukuri. Haleluya. Ariko isi iribeshya cyane. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Ni Yesu bihamya muri Yohana 17:17. Yesu arasenga ngo
Imana data yeresha ukuri abamwizera. Ukuri ni ukuhe? Ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Rekeraho kwitiranya ukuri n'ibitari ukuri. Ijambo ry'Imana niko kuri naho utabyemera. Haleluya. Tega amatwi. Ukuri ntikuba ukuri ko kwemewe na benshi, ukuri kuba ukuri no utakwemerwa na benshi. Ndagusubira mwini. Ukuri ntikuba ukuri ko kwemewe na benshi, ukuri ni ukuri no utakwemerwa na benshi. Mwaka ngusubire icyo mvuze. Ukuri si ukuri kuko kwemewe na benshi, ukuri ni ukuri no utakwemerwa na benshi. Ijambo ry'Imana niko kuri. Haleluya. Ijambo ry'Imana niko kuri naho wowe utabyemera. Ijambo ry'Imana niko kuri naho idini yawe itabyemera. Ijambo ry'Imana niko kuri naho umugenzo wawe n'imihango yawe itabyemera. Ijambo ry'Imana niko kuri. Ukuri ntikuba ukuri ko kwemewe n'abantu benshi, ukuri kuba ukuri kuko ari ukuri. Vuga amina. Haleluya. Yohana 8:31. Yohana 8:31 Yesu aravuga ngo Yesu yabwiye abida bamwemeye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri. 31 muzamenya ukuri kubabature. Yesu yabwiraga abantu bamwemera bamwizeye yuko ijambo ry'Imana ubwaryo ni ukuri kandi ikatumenyesha ukuri. Tega amatwi. Ijambo ry'Imana ni ukuri kandi ikatumenyesha ukuri, kandi ukumenya ukuri kurakubohora, kurakubatura. Nicyo Yesu avuga muri Yohana 8:31 ngo nimumenye ukuri kuri kuzababatura. Wo nkurikiye reka umenye ukuri ku ijambo ry'Imana, ihambire ku ijambo ry'Imana, emera ijambo ry'Imana nk'ukuri, kuko rizakweza, rizagutunganya, rizaguha ubuzima, rizaguha icyerekezo, rizaguhumuriza, rizagucyaha, rizagukiza, rizakubohora. Ijambo ry'Imana niryo niko kuri. Haleluya. Urahirwa wowe wamenye ko ijambo ry'Imana ariko kuri. Urahirwa wowe wamenye ko ijambo ry'Imana ariko kuri. Gusubiremo. Urahirwa niba wowe waramenye ko ijambo ry'Imana ari ukuri. Niba utakerensa ijambo, niba utaribona nka comedy, niba utaribona nk'ibiganiro, urahirwa wowe wubaha ijambo ry'Imana nk'ukuri. Urahirwa wowe wamenye ijambo ry'Imana nk'ukuri. Urahirwa pe niba waramenye ijambo ry'Imana nk'ukuri. Ndakubwira ngo urahiriwe, urahirwa kuko rizakubohora, rizagukiza, rizagutabara, rizaguhumuriza, rizabana naho abandi bagutaye. Ijambo ry'Imana rizaguhishura ubwiza bw'Imana. Ijambo ry'Imana rizaguhishurira imigambi mimisha ya Satani n'abo bakora nabo. Ijambo ry'Imana rizaguha self confidence. Ijambo ry'Imana rizaguha ubwiza bw'Imana. Ijambo ry'Imana rizaguha ubwenge. Pese gucisha hano kwino cano ijambo rivuga ngo ubwenge. Hari ubwenge bwinshi, ariko ijambo ry'Imana ryo tumenyesha ubwenge bw'Imana. Ijambo ry'Imana ridukubabarira, ijambo ry'Imana ridukubabarirwa tukanababarira. Ijambo ry'Imana ridukuramo ubwenge bw'isi ubw'abadayimoni n'ubw'inzaduka, rikaduha ubwenge bw'Imana. Ijambo ry'Imana ridukuramo inzika n'ubugome, rikaduha karakteri y'Imana. Ijambo ry'Imana niko kuri. Ngusubiremo. Ijambo ry'Imana riratweza, ijambo ry'Imana riduha ubuzima, ijambo ry'Imana riradutunganya, ijambo ry'Imana riduha icyerekezo, ijambo ry'Imana riratuburira, riraduhumuriza, ijambo ry'Imana riraducyaha, ijambo ry'Imana riratubohora, ijambo ry'Imana riradukiza. Wowe kuri kino cyano ujya ubona ubuhamya tunyuzaho hano ni ijambo ry'Imana. Abenshi batanga ubuhamya nta nubwo tuba twahuye, bandeba nk'uko ndeba. Ijambo ry'Imana riradukiza. Ijambo ry'Imana niryo kuri. Nkusubiremo. Urahirwa wowe wamenye ko ijambo ry'Imana ariko kuri. Urahirwa wowe wubaha ijambo ry'Imana nk'ukuri. Haleluya. Iyo usomye Matayo 15:6. Matayo 15:6 umva ukuntu Yesu avuga. Ni Yesu avugaga n'abafarisayo. Matayo 15:6 Yesu aravuga ngo mwahinduye ubusa ijambo ry'Imana kugira ngo mukomeze mukurikize imigenzo yanyu. Matayo 15:6. Matayo 15:6 Yesu yabwiye abafarisayo ngo mwahinduye ijambo ry'Imana ubusa ngo kugira ngo mubone uko mukomeza imigenzo yanyu. Matayo 15:6 kwasoma. Yesu yabwiye abafarisayo, yari idini y'abafarisayo yari ikomeye, babaga bahanganye na Yesu ko Yesu hari ijambo ry'Imana yazanaga bo badashaka. Aravuga ngo mwahinduye ubusa ijambo ry'Imana, mwarihinduye ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu. Abafarisayo hari imigenzo n'imihango bakoraga. Yesu azanye ijambo ry'Imana ry'ukuri baramurwanya kuko banze kuryemera, kuko ryababuzaga imigenzo n'imihango itariyo. Hari abantu mudakunda ijambo ry'Imana kuko hari ibyo rikubuza. Twebwe turikunda kuko hari ibyo ritubuza. Umva ikintu. Hari abantu banga ijambo ry'Imana kuko hari ibyo ribabuza. Umva iki. Twebwe rero twe turikunda kuko hari icyo ritubuza. Ibyo ijambo ry'Imana ritubuza bituma tuba batandukanye n'abandi. Niba wowe wanga ijambo ry'Imana kuko hari imigenzo rikubuza, niba wanga ijambo ry'Imana kuko hari ibyo rigushinja,
niba wanga ijambo ry'Imana ko ari byo ritunga agatoki twebwe niyo mpamvu turikunda nje nkunda ijambo ry'Imana ko ridutungira agatoki tugahinduraho nkunda ijambo ry'Imana ko riducyaha nkunda ijambo ry'Imana ko rirwanya ibiturwanya haleluya Yesu aravuze ngo mwahinduye ubusa ijambo ry'Imana kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu hari imigenzo abantu badashaka kureka bigatuma bakenza ijambo ry'Imana ndasubiramo iyo nkubwiye urahirwa wowe wamenye ko ijambo ry'Imana ariko kuri urahirwa wowe ubaha ijambo ry'Imana nk'ukuri kuko hari abarikerensa hari abarica amazi hari abarihindura ubusa kuko rikora ku migenzo yabo rikora ku mihango yabo rikora ku ngeso zabo twebwe bakunda ijambo ry'Imana hari ingeso nziza riduha ntukarwanya ijambo ry'Imana ko ryarwanyije ingeso mbi ufite kunda ijambo ry'Imana ko ni ukuri niho tumenye ukuri ukatubohora vuga ngo amina Yesu arababwiye abafarisayo Matayo 15:6 ngo mwahinduye ubusa ijambo ry'Imana kugira ngo mukomeze mukurikize imigenzo yanyu ijambo ry'Imana rifite ukuri kwaryo kandi ni ukuri iyo ritujemo hari ibintu dukuramo hari ibintu twambura hari imihango n'imigenzo tugomba kureka kubw'ijambo wowe niba wanga ijambo ry'Imana niba uri kerensa niba uri camazi kuko hari byo rikubuza udashaka kureka twebwe nicyo turikundira twe turikundira ko aricyo ritubuza tukakireka haleluya hari ibigeso twagiraga hari imico itari myiza twagiraga hari ibigeso by'abadayimoni twagiraga ijambo ry'Imana raturondora ijambo ry'Imana ratweza radutunganya uyu munsi natwe twahindutse abarivuga ijambo ry'Imana ntukapinga ijambo ry'Imana ngo nuko hari ibintu byakubujije ahubwo ujye urikunda uryumvire ijambo ry'Imana niko kuri Yohana 17:17 aho Yesu avugaga n'abafarisayo bakerensa ijambo ry'Imana kuko hari imihango ryababuzaga Zaburi 119:11 Zaburi 119:11 Dawidi yaravuze ngo nibiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho Zaburi 119:11 ni Dawidi uvuga ngo nibiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho Dawidi yakundaga ijambo ry'Imana Dawidi yarazi agaciro k'ijambo ry'Imana Dawidi yarazi imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana Dawidi yarazi ubuzima buri mu ijambo ry'Imana Dawidi yemeraga ijambo ry'Imana nk'ukuri none amarasenga avuga ngo Mana nibiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho ijambo ry'Imana riri mu mutima wacu ijambo ry'Imana turimo tukaryemera riturinda gucumura riturinda kuvangirwa riturinda gupfapfana riturinda ibigeso by'isi riturinda ijambo ry'Imana ryageze muri Dawidi riramuryohera aribika mu mutima we rituma riramuyobora haleluya ntukanga ijambo ry'Imana ko aribyo rikubuza ahubwo ujye urikundira ko aribyo rikubuza riba ari gushya ku murongo kuko ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana ryaje mu zama tukaryemera hari ibinyoma by'isi bituvamo nibiki ijambo ryawe kugira ngo ntazagucumuraho Dawidi yarazi neza ubushobozi biri mu ijambo ry'Imana Dawidi yarazi agaciro k'ijambo ry'Imana wowe nkurikiye muvandimwe reka umenye agaciro kari mu ijambo ry'Imana reka agaciro ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ni ukuri ritanga ubuzima rifite imbaraga riraturondora riraturwanirira iyo turyuzuye turatsinda haleluya ijambo ry'Imana ni ukuri Dawidi yarazi agaciro k'ijambo ry'Imana Dawidi yari yuzuye ijambo ry'Imana avuga ngo Mana nibiki ijambo rya mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho urashaka gutsinda ubuyobe bw'iki gihe urashaka gutsinda imyuka antikristo ikora cyane ugomba kuba wuzuye ijambo ry'Imana nubwo waba ufite itorero nubwo waba ufite itorero usengeramo nubwo waba ufite idini ukomeyemo niba utuzuye ijambo ry'Imana ryihishurirwa imizimi izagufata imizimi izakuyobya abadayimoni bazakuyobya ubuhanuzi bw'ibinyoma buzakuyobya uzavangirwa uzayoba hanyuma mvandimwe ariko ijambo ry'Imana iyo turibitse mu mutima iyo turikunda rikatubamo riturinda ubuyobe riturinda kuvangirwa riturinda gupfapfana ijambo ry'Imana ni ukuri rituyobora mu kuri kose kubumana Dawidi yaravuze ngo nibiki ijambo ryawe mu mutima wanjye ntaho nazagucumuraho bika rizavinga hunika ijambo ry'Imana kuko isi irinjira mu bihe bitari byiza mu bihe bikomeye turi mu bihe by'ubuyobe hari abantu bakunda kwitiranya bangwa ko kuko hari abantu bakunda kubazibaza ariko tuzamenya dutabahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri nuko nta jambo ry'Imana uzi niyo mpamvu utamenya abahanuzi b'ibinyoma kuko udafite ijambo ry'Imana umuntu wese azakubeshya iby'Imana ubyemere kuko udafite ijambo ry'Imana umuntu wese azagukura kujyane mu yashaka kuko udafite ijambo David avuga ngo nibiki ijambo ry'Imana mu mutima wawe kandi ntazayoba ntazavangirwa ntazacumura ntazatumurongo wo kubaha Imana hari umuntu usanga umunsi yubaha Imana ejo ugasanga yarataniye kandi agatanishwa n'ibintu by'ibinyoma abantu bitiriye ibindi
ndakubwiza ukuri ijambo ry'Imana ukuri nukunda ijambo ry'Imana ukareka mu mutima wawe ntuzayoba ntuzavangirwa ntuzapfapfana isi ntizagufata ahubwo uzagenda hejuru dukeneye kugenda hejuru y'imyuka ikorera mu isi vuga ngo amina ijambo ry'Imana niko kuri haleluya imigani 13:13 imigani cya 13:13 bavuga ngo uhinyura ijambo abayizana kurimbuka uhinyura ijambo ry'Imana uwo waburi wese ukabuhinyura ijambo ry'Imana uri mu nzira yo kurimbuka kubera iki se ijambo ry'Imana niyo rikubwira inzira y'ukuri niyo rikwereka ibitari byiza ukabireka ukayoboka Imana iyo rero pinga uhinyura urwanya ijambo ry'Imana uzasoza urimbutse hano mu isi izajya kurangira nta muntu azumva ijambo ry'Imana ko rica ahantu hatandukanye iki Imana ishaka ni ngo abantu bumve ijambo ry'Imana baryizere bahindura ibyizimo ubuzima bwabo biringira Imana bizera Imana rero ngo uhinyura ijambo ry'Imana abayizana kurimbuka umuntu wese uzarimbuka umuntu wese uzajya azaba yarabanje gupinga ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni ukuri ntirikwiye guhinyurwa ntirikwiye gupingwa ntirikwiye kurwanywa ahubwo rikwiye kwemerwa hari abafarisayo baryangaga ko hari imigenzo ryababuzaga ntupinga ijambo ry'Imana nturirwanye haleluya ntugahinyura ijambo ntugapinga ijambo ntugasuzugura ijambo ry'Imana musubiremo ntugahinyura ijambo ntugapinga ijambo ntugasuzugura ijambo ry'Imana utizanira kurimbuka imigani 13:13 uhinyura ijambo abayizana kurimbuka Banyufise bavandimwe ijambo ry'Imana niko kuri Yohana 17:17 Yesu arasenga ngo ubereshe ukuri ngukuri nukuhe mu ijambo ryawe niko kuri yabwiraga Imana mu ijambo rya niko kuri ijambo riratweza ijambo riraduhumuriza ijambo riradutunganya ijambo riduha ubuzima ijambo riradutsindishiriza ijambo riraducyaha ijambo riduha icyerekezo ijambo riratubohora ijambo riturinda ibyaha ijambo riturinda amaganya ijambo riturinda gutsindwa ijambo riturinda kwiheba ijambo ridukiza indwara zo mu kanwa zo mu mubiri ijambo ibyitwa ukuri ni byinshi ariko ijambo ry'Imana niko kuri hari by'abantu bita ukuri science politique habyo bita ukuri ariko ukuri ni ijambo ry'Imana rekeraho kwitiranya ijambo ry'Imana n'ibindi bintu uzi rekeraho kwitiranya ijambo ry'Imana n'ibindi bintu uzi ijambo ry'Imana ririhariye ijambo ry'Imana niko kuri haleluya ijambo ry'Imana niko kuri ibikira ijambo ry'Imana hunika ijambo ry'Imana hunika mu mutima wawe hunikamo ijambo ry'Imana reka mu mutima wawe stowa y'ijambo ry'Imana hunika ijambo ry'Imana kuko aho isigana si heza ariko abantu buzuye ijambo ry'Imana bazatsinda isi haleluya bibeba ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari kumenya Imana nuko wuzuye ishurwa ry'ijambo nta uzakuyobya nta uzaguca intege haleluya haleluya ibyo nyine bicanteye by'isi ntiwabikira utuzuye ijambo ry'Imana niko kuri ntugahinyura ijambo ry'Imana ntukarwanya ijambo ry'Imana ujye uryemera nk'ukuri ibyo wita ukuri bikubite hasi wakira ukuri ku ijambo ry'Imana haleluya ndagushimira nkurikiye ndagukangurira gukunda ijambo ry'Imana no kuryubaha nturihinyure rizagukiza rizagutabara ritanga ubuzima rikemura ibibazo isi yananiye ritanga icyerekezo ritanga ubuzima ritanga haleluya ijambo ry'Imana kunda ijambo ry'Imana niko kuri Imana yo mu ijuru ibaho umugisha amin